Mfungurira mfasha. Fashe? Ariko mwagiye mukura amaboko mu mufuka mukajya gukora. Muziye mwirirwa hano musabiriza gusa. Nkeneye ubufasha. Ah, soni. Nari nzi ko nahuye n'umuntu w'inyangamugayo ndebeye inyuma, kumbi niwe watinyuka gukora biriya bintu byo kubabaza umuntu nk'uriya. Umuntu nk'uriya umubabaza gute? Niba Imana yaraguhaye, yaguhaye kugira ngo ubabaze abakiri mu buzima bwo hasi? Eh? Ese iyo utageze ntunagereranya? Niba wari ubuze icyo umuha, kumukubita bwo wamushakaga iki? Ntabwo yari yicaye kuri supermarket yawe. Ndagira ngo ushyireho n'ibingibi byanjye, utotalizinge byose, noneho ngishyure hamwe. Nta kibazo, naza kuyagusubiza, turabona contact. Ikibazo cya banki No. gikemuka, nta kibazo. No, it's fine, it's fine, it's fine. Ntabwo ngo ibyanjye ntanga ni ibyanjye, si ibyawe. Nabiho nshatse n'igihe icyo ari cyo cyose. Okay. Kuba watanga si ikibazo, ariko se guhohotera umuntu udafite ubushobozi nabyo ni uburenganzira? Ntawe nahohoteye. Ubuhabwa n'aya mategeko? Ntawe nahohoteye ariko.